ariko dese ntujye uhinduka hago uje uhinduka rwose teti rero buriya mu byukuri nanjye ntabwo musinzi nyine aho nahera wenda ngira icyo nkubwira ariko iyo nibutse ibihe byanjye nawe haraho binkora numva nta numva nyine umutima wanjye ntazi uko baye ariko nyine kubera ko nta kundi nari kubigenza nanjye gusa byatangiye nanjye mbona ari ibiki tangira buhoro buhoro bitangira gake gake bitangira tafu mbona azana impano ejo akazana ipantaro ejo akazana ishati uta umupira inkweto noneho igihe cyaje kugira ngo nkajya ngira ngo nyine wenda ni bya bindi za mpano zisanzwe z'iminsi mikuru ntabwo nigeze menya ko afite gahunda imeze nk'iyo yakoze singiye kukubeshya rwose igihe cyaje kugira nyina ngusha mu mutego umutego awungushijemo sinakwirarira nanjye nabuze imbaraga pe zo guhakana uko byagenze nyine birangira birangira mbese birangira nyina ambwiye ngo namuteye inda ambwiye iby'uko namuteye inda ndatekereze mana yanjye umuntu kwambwiye ko kandi urabizi ni ukuri pe buriya mu buzima busanzwe ni nawe muntu nyine wari umbwiye ngo namuteye inda noneho ndatekereza navuga nti se aba bantu koko turamutse dufashe wa mugana umwanzuro ngakora ubukwe nawe Teddy twamara gukora ubukwe wenda akaza mu kiliziya cyangwa mu rukiko akavuga ngo ngewe mfite ikibazo kwa kundi nyine bavuga ngo ninde ufite ikibazo kuri aba bantu ngewe nararebye mbona nibyo byatuma useba kurushaho uvuga rero kugira ngo ubukwe bupfe twamaze kugera mu ntuza nyine ndavuga nti reka basi ndashinyiriza nyine ndavuga nti reka nkora ubukwe nawe nta kundi nabigenza no kwa kundi nyine kwanga ko nashaka urundi rugo ugasanga na baba na wa mwana nyine namuteye inda bibaye ikibazo ahubwo se mbwira iwanyu byagenze bite warabakize nyine narasebye ababyeyi nyine barasebye barandakarira bahangira akato ariyo mu rugo mbigenza ndihangana ndiyakira nyine nta kundi nari kubigenza kumbabarira pe nanjye nta ruhare nigeze mbigiramo wenda sinavuga ijana ku ijana ngo ntarwo nagize nabaye niba nabyita umugabo gito ntabwo mbizi ariko rwose mbabarire pe mfite gahunda yo kuzaza gusaba umuryango wanyu mbabazi kuko nanjye ntabwo ni urujijo nanjye kuri njye gusa nabyisanzemo nyine byabaye gutyo ariko rwose mbabarire ngize amahirwe ukambabarira wenda hari n'abandi baboneraho ngerega nta kibazo mfite urabizi ko nagukundaga cyane niyo mpamvu akenshi nkwirukankaho aho uri hose ukabona nkuri imbere nkagukurikirana niba we nkagira ni ukubera ko ngukunda cyane njye narakubabariye ikibazo ni umuryango wanjye ko wenda nuwusaba imbabazi uzakubabarira mwese ubu wari ugiye hari umwana wemvuye gusobanura hirya ngo nari ntashye noneho nta kibazo noneho reka tuzashaka akanya tuganire wenda tutihuta se kuko yarakize bisanzwe ni mahinduka mana ntabwo ikibaro nimba yakize Sinzo sabes kami. Sinzo sabes kami.
Alo. Alo. Be waranze. Shango ari kuvuga ngo uhamagare muri iri joro. Ntabwo muri iki gitondo. Shango ndagushaka cyane cyane pe. Ariko uzane na Tunda mwembi ndabakeneye byihutirwa. Ari nkuru nziza nshaka kubabwira ntashobora kwiherera nanjye njyenyine. Shamu. Oya shandu shakuwa gura kabushe tine dusangire babyiriyo nkuru nyine ryoshye. Ko kwihera nange nyine nago nabishobora. Nda kibazo na kibazo gahunda do urabona hari uri sayine ngo buke. Kabe mama ngo mutumaze basi azinduke nako kujya mu ahuriye nyine tubakira ko kantu ko kurya. Shashe ndagushaka. Ok, sawa nta kibazo urakuze. Ndabategereje mwumveje hari buri saa yine ngo buke. Sawa shiri. Ama intere yashize nta kintu ngutangarije ariko nda makuru ngufite umva aragurumana ariko mbabura umva none hano muri no rugo birimo umva byacitse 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 ahubwo nshaka kutezemo uzi ko Mahinda asigaye ari muri saro umugore nakarara mu cyumba umva iyi umva byakomeye byakomeye ahubwo gira utezemo umva reka reka njye ntabwo namenye ibyo wapfa ariko nyine numva atavuga ngo nyine Mahindu nyine ngarasamba no sinzi umva banguka ariko wibuka yuko amayinite nyine arimo arashiramo guba kunyereza andi mafaranga umva afite ibuntu zishobora kuba rwose ibibazo byaho ikintu gitumye nturumbuka mu buriri n'ukuntu uzi nkunda kuryama umva mubwire nyine tugereyo akubona umubwire ko ibintu byose ari sawa ubundi wicishekere ibindi byose ndabyivugira sibyo ikibazo ariko nyine nawe nubeshya ndakunyomoza sundi se ngiye icyo mpa nawe nicyo ngicyo buri munsi murankubwira ngo nukazaje uvuga ibintu byose uvugisha ukuri umva uceceke urumva neza kuko ndiye nutangira kubyivangamo umva uyu munsi ndaguhonda none ushaka kuzaje kubivuga ngura mponda ndagonda nyine ariko nta ni amagambo yawe ugira umva nkubwire ahubwo ni ikibazo nuko Mahinda adashaka no kumenya niyo mahirwe ufite ariko mama we umva yakwanika akagushira ku gasozi umva ngwino ucece kugabanya amagambo yawe umva nkubwire hano nyine siyo ko yatinze ni n'ukuntu yamuhutuje amamagara ibintu umuntu azinduka ubu se basi tuvuye no mu rugo nta n'icyayi nyweye ahantu hose ubu ngiye ufite inda ugenze ni wowe bebi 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 karushe karushe dunda dunda twahize hanze arahuye shara arafunguye maze ni kariyo iwacu tucyana hejuru Ariko marani shate none wahageze ubuzungu di ivuka twagira ngo wagiye burayo ajya kuzana ibikoresho byose biraza bipanga mara ariko abinshi nyagura sha marani njya kuvugura nawe nashaje mujyane pe ni kari ucu nyine nda nyine rwose uraje nyine ukanya pe aha abinshi nyagura Ukabaye mu cyara gatara ngaje mu sesi tari hushye de mbona ukuri ariko rero rwose je nayo rwose reka nkubwire umva ni urabona uzakura ungana gutyo uzageza ku myaka nkengereje ugeze hehe koko imyaka se bihurira rero reka nkubwire mukobwa mwiza nimba utarabonye isomo navanyemo
niba wararebye ugasanga nta somo nigeze nkuramo mu buryo gukura ngakomeza ukoresha akomeza ukure za urebe uzakura n'imbwa y'urugo n'ese abantu bagera mu hirwa ngano baby baby ariya mwese mu mitobe gusa nta nkuga hiye buriya muri mwese eh yose tuzanire fanta umunsi rude brochette tuzanire inkoko sibyo Wajya ukabya, wajya ureka gukabya ko. Nese kuvuga byakunaniye. Urabona muri iki gitondo kuko mucoma yajya kotsa inkoko. Nese mu gitondo mbona ntabwo zapfa. Nese izo brochette zo bazizana gute zitokeje. Cyo kora ndumiye kuko mu buzima. Kuva navuka no gamba nyi mukobwa ukunda inyama. Nako navuga gato kweda. Niwumva, niwumva ibintu mutangi. Ushatse kuvanga nge fiti ndani. Njyewe uravuze njyewe nono ibintu byanyu njyewe. Avuze nyama ntabwo ndani. Aravuze ngo Njyewe none nge ibintu byanyu bivuyemo mu bigumane bakimira mbabara basigusanya imbazicira gusobanura ni izina ry'Imana na mutima mu bibi njyewe kumbwira ngo njye fite inda nini na zanze nini zo muzanga se yo tuzindiye ntago ari tuzindi uvuga ngo tuzanga ngo tubwire ngo mbasimbara uce gusobanura Simba nariye mu rugo se nabo bundi tere rwose ni kwabuga niko ukureba donda niko tumutunze no mawo yaje ukajya mu na muntu gitere restaurant muganisha kuko uyu muganishije aho nabo uza n'ibyanyuma na blague agira na kuvuga kuvuga ngo yari blague yari no kutumutunze nyine nyine mbasi gusaje imbabazi basi mumbiye cyo mu Rwanda bona ngiye kuvuga nziga amagambo yanjye kuko basi mumbiye cyo mbazana basi uzanira uri uriko uzanira bebe ngiye uranzaniranye muri kumva n'inda nini sorry Bem, moça, nem te sou ruim. Deu, verão, mesmo na mesa, quando o tempo é você perguntar. Escutaria como? Wende moko gusaba ndimo gusabira inkoko naho uri kuzana ibyo ubwana ubyo wa Kristo ngo mu biki ni biki ndi hoko. Wizana ibyo wa Kristo hano. Nabyinjiyemo rwose mba nari mbere ariko noneho bigeze mba ndabona ari ibigega kumara gusa ariko njye nta n'ikibazo mafite ubundi njye yo nariye nta kibazo mafite kuko muri kuzana ibintu ngo njye ngo mfite inda nini ngo iki ni wiki njye nabivamo ubuntu ukabona uko ngiri kukurakara no kwivumbura Bahe